iyi si dutuye uyifitiye icyizere kinshi cyane wayikuriyemo uyibyariramo abana uyirundanyamo ubutunzi iyi si iduha ibyo twifuza ariko ikaduha n'ibyo tutifuza kubona iduha ibyo twatekerezaga ikaduha n'ibyo twatekerezaga ko bitatugeraho abo udakunda ibaha amahirwe wifuje kuva kera uwakoreshwaga abo umukoresha uwakoreshaga abo umukozi uwabuze urubyaro abyara impanga uwajugunywe akura bamujugunye mu kaga uwanzwe agatabwa n'uwo yakundaga kubera mikoro make cyangwa se izindi mpamvu z'akarengane apfukamirwa akingingwa n'uwamutaye ninde wavuze ko ufite umubiri n'imibereho itandukanye n'iy'abandi sinshaka kumukazana nk'ayo w'umutima ninde wavuze ko icyica cyangwa se kigahindura imibereho y'abandi uwo kitakugeraho ubuzima ni urugendo rw'intambwe ku yindi rwerekeza ku gupfa guhora n'ubugwari inabi ntiyiganwa isi dutuye ni filimi ikubiyemo isomo ry'ubuzima bwa buri munsi yikurikire kuri Impanga TV hani ariko iminsi myinshi uri warabuze shiri amakuru y'iminsi iminsi wahorahe uzi ko nari ngukumbuye cyane amakuru kisi kasha amakuru amakuru abona yaba meza waranyanze shiri nta n'ukumvugisha kongere shiri nyihanganira ni akazi kenshi undi ngatahana niwe tukavugana akanya gato nawe urabizi ariko ikintu ntakora ni ukukwanga no mu nzozi ntabwo byabamo ni mama ya mugo okay shiri nabyumvise sibyo kaba se tujye muri shambi tuganire muri shambi ariko se tutaragenda mama meza ati reka twicare tuture tuvugane nubwo naho shambure yose tugihorana shashiri iby'indwara ya mama ndabona ari urugendo rurerure uzi ko n'amafaranga yarashize ubungubu nendaga kugusaba andi mafaranga iriya ndwara ngo ni kanseri ntabwo ari indwara nziza pe angiye gusaza reka nkwereke ntaza no kwibagirwa usinyire sheke hasa ntiyabagufasha muri iyi minsi nshimishijwe ko uri umugabo wanjye w'ahazaza ntigifite amahirwe reka tujye mu cyumba nkomeze nkwite usibye hano bite ni sawa kundeba nk'aho utari umumbuye se aje nayo ngukumbuye n'ukuri ejo wazi ego vrema shuri akira amafaranga rero tutangire dukore ya business yacu sibyo none nase kuri gutinya kuyafata oya yinge ndakubaza je konzi yuko atakaza ofisi uri umunyeshuri aya mahirwe yakuye hani hanze aha hari amafaranga menshi kandi urabizi ntacyo nakora kubera wowe ndashaka kuva mu bushomeri yego ibyo je ndabyumva muga je mbarira icyo nkeneye kumenya ni kimwe aya mahera uyakuye ndazi neza yuko ntakazi ofisi nawe sibyo shiri urabizi nta kintu naguhisha pe mu minsi ishize hari umwana w'umubosi yarankunze ninkubwira ngo ni ingagari ubyumve natekereje kumukatira umutima uranga mpita ndigarura nahise ntekereza ko twamukuraho igishoro
kandi twamukuraho igishoro cy'amafaranga menshi tugakora ugakorera umuryango wanjye nawe wahazaza sibyo sheri ikindi nacyo erega ni wowe nkunda wambabariye ugafata n'amafaranga rusage sindakumva neza yo ugira umbarere yuko wagiye ukabesha umunyarwanda nguzanye amahera jewe umviriza ndakubwiye je nzorondera yiwaje ayo ofise make nzotangurirako ugeze igihe nzobonera menshi muga aya anye ntayo mfata n'ukuri ariko sheri wambabariye ukanyumva ugafata n'amafaranga umviriza je ntayo mfata we kwenye Shiri, waretse tukajya ku mafaranga y'umukire tukumva uko Yesu agira neza. Ngo Yesu, kwizana Yesu mu mafuti y'iwawe. Njye ndaza aho kuyaye mahera wundi. Ikindi kandi njye kugira ngo ushake kumve ngaha, si ushake ngaha. Sita, please, wambabariye ukanyumva ugafata kuri aya mafaranga. Byose ko mbikorera wowe. Mbe, urashobora kunsigurira ingene umuntu ashobora kugwa mahera angana gutya hanyu mutajyamanye ibyo wabizi mbe wabona je ndi kijuju Sheri ni njye nawe gusa reka ahubwo dufatirane ihene igihebeba sibyo waretse tugafata kuri aya mafaranga kuko please ndakwinginze yafate Nawe ubundi rusa usikara mukobwa twigana w'umusirimu nzi abandi bose no kugerageza reka shanda komenyereye uri mu kuntera injuga gusa gute se ndiba nka kino cyaje Yesu we ibirungo niba ubigurira hanze usiko cyangwa urabituma mana yego ko hanze umva mbese nibyinaha ahubwo sheri uvuze ibyo hanze uziko mise numva nkumbuye Derek baby yanzani isaha kagira inkuru nziza shaho ya oh ndayigutuye urabeshye uziko umwana w'umuhagaga yatakayemo we mana we gutakarabo gusa se ahubwo yashayemo Yesu uziko iriya saha buri gihe iyo nyambaye mba numva mfite ubwoba ngatekereza buriya ndamutse mpuye n'abantu bayizi iriya saha uzi ko bazanca ukuboko irahenze ntuzi uratekereza ko ari umuntu wese wapfa kwambara iriya saha ariko se we muri iyi minsi urimo urancanga uzakundana na Maxi ukundane na Derek iyo mico wizeye tegenze gute ko wahindutse baby reka nkubwize ukuri jyewe Derek ntago mukunda what umva nta n'agatima habe na gato mufitiye ubundi ibyo icyo mbashaka ni amafaranga maze nkayihera Max wanjye agakora nta kindi Derek mba mushakaho ni amafaranga gusa mana yanjye Sheri ndakwinginze wambabariye ukamesa kama ukareka kubeshya abahungu babandi ejo utazabura byose nk'ingati imenye udusowa birakureye oya umva nkubwira ikintu kimwe uraba udatera umwako uri kubyumva sorry base ndabona ugitekereza nk'umwana uri kubyumva jyewe nzi ubwenge nzi ibyo ndimo ndeke nkomeze nkore gahunda zanjye umpa amahoro Ibyo bintu ni wowe urimo kubivuga nzi ibyo ndimo siko wigira nk'umwana ntabwo ubona aho isigeze ubu ngubu muri iki gihe buri muntu wese ni ukwigwanaho basi mbabarira ubuzima bwanjye rusaro wagiye ureba ibikureba ibitakureba ukareba hasi basi baby I'm sorry
n'inama nakugiraga nk'inshuti yanjye twinywera icyayi hatutandukira n'iwawe. Karibu. Good. Ni sawa. Ça va? Ni bon. Urasa neza cyane. Yego, merci beaucoup. Asi uko yega ni wenda bikesha gusa neza. Ubizi. Warugumbuye se. Ashe yego cyane. Icara ni karibu. Sheri. Ndiza ndagukunda. Kandi by'ukuri nizeye ko nje nawe nidufatanya tugakora neza tuzagera ku bintu byose dushaka nta gisigaye inyuma. Ega najenda kwizigiye vraiment icyo zicoje bizogenda neza n'ukuri. Ahubwo se shirimbira business iragenda. Ha bon ça va biragenda nta ngorane keretse yuko aribwo tugitangura mugaje. Ndabona umengo ntangorane biragenda. Hama nari mfite igitekerezo urareba hariya hantu na nindimo ndatekereza nk'umuntu ashize mashini nk'eshatu tukazongeramo canke eshanu tuko nabyagaragara neza kurusha uri kubibona gute wowe? Yego icyo ni cyiyumviro ciza muga nuko nyene amahera yaheze nayo ubundi twari gushaka n'abandi bakozi tukabongera hama akazi kakagenda neza gusumbya reka turabize akazi kenshi ngaha. Ariko shiri wagiye ureka konsetsa kuko ngo amahera yaheze ahera mu bigega se kwa Derek ibigega biruzuye njyewe no kugenda gusa nka vidura niko kazi mfite. Wamunangaza wewe muga ntacyo jewe ndakwizigira ibintu bizomera gudu shiri mfite akazi ko kuvidura amafaranga ya Derek. Merci beaucoup. None ko atabona ariko na jewe ndabigira ko confusion muga Jesse ndabitindako. Max. Ntago bitindaho. Koko. Yego. Genzi wanje rero. Burya ntago ingo zisenywa zagezwemo. Bitangirira hasi. Wowe urambwira umukobwa aragenda akazana amahera nk'uko bivuga. Akakuzanira tu. Ugatuza ntubitindeho. Afite undi mujama bateretana ariko urumva icyo kintu mu mutwe. Erega ari cyo kuye kumenya iva isi dutuye ni kwimeze urumva urazi yuko ibintu byose uko nayindutse amahera afise ubungubu niho ndabikesha niho yampaye itunga afise niho yampaye urumva rero jewe cyambariye yuko ngo atazo nchinyuma ikindi kandi ndakubari sineze kuzosubira inyuma jewe ngo subire mu bukene nzobandanya mpaka mbumugwiza atunga nk'abandi ibyo niko bimitse. Hama se ukumva ko umutipa mukomeza kumuha amahera gusa amupampa amafaranga nta kwishyura ese umutipe ni kiremba? Ariko shira mu bwongo nawe wumve buri munsi amuha amafaranga akuzanira ose n'umutima w'urugo ni iki man uwo nguwo noneho wazanakurira mu nzu ntubizi se baravuga umuntu ukwibira no kukwiba yakwiba chefs uri kurantera ubwoba je sindakumva je sindavyumva je cyo nkene no gutera imbere nta bintu nta masa ikagenda gute hazo mu boss nk'abantu rero ntavyo wumva wewe. Okay naje mpamva mayira yakura ibyo biramuraba
kanenywera no hereze kano ka message tan hani sukomba ndakeye kandi ugomba kuhorora mu warakeye urijimye what's wrong shiri mfite ikibazo suko mama yakomeje kugwara yeah I know ariko se bimeze bite se ubu ngo bameze ate reka shashiri iri ya kansere singwara pe ibaze ko muganga umukurikirana yatubwiye ko tugomba gukurikirana iri ngwara hakiri kare tukayifatirana itarirukanga mu mubiri igashiririzwa higeze wow aho byaba ari byiza none byiza gutese kandi giye kudukenesha iri ngwara giye kudukenesha ya mafaranga wampaye nayo yarashize kandi gose nanze kwirirwa nkugora ngusaba andi mafaranga naye Stefata ngurisha frigo ngurisha televiziyo ibintu byose byo mu nzu n'intebe naragurishije kandi nayo amafaranga yashize iriya ngwara si ikintu pe si ngwara si ikintu cy'u Rwanda sorry babe nakubwiye ko nta kibazo uzafisinga wenyine akuragira gutyo ukiyifata ukagurisha ibintu ntabwo ari byo ntabwo ari byo sinari gukora iki oya wari gukora iki se simpari nanze kukugora reka nkwereke hano ufitemo amafaranga make ka yaguhe ndabona ugura ahera kuri ibyo wagurishije wongere ubigure ayo kuvuza mukecuru ndaza kuguha transfer ok kandi nagufungira gutya ibintu n'ibyaba banki yanjye nta n'ibyo nzi ntacyo ntacyo urashyira mu isakoshi my future husband ok urakoze cyane nubona usenkoze iki mba nkorera kibasumba wanjye mba nkorera umubyeyi wambyareye urusaro maze nakora iki kindi ahubwo ibyo nkora ntibikeye oya shiri oya kandi azakira uzamuvuza ok shiri reka rero ngende reka ngende nirukanga aya mafaranga nyashire muganga akomeze yiteho mama sibyo sibwo ngendanye gashamba ngo ukumbuye ok none se ntibarimo kumwitaho imiti ntayifite reka tunyure ahantu basi muri hoteli shiri uri mu kazi cyangwa wibagije ko nikoresha I am my own boss urumva ndikorera ntawe ndipotingaho ndipotinga kuri conscience yanjye so rero reka tujyane muri hoteli turye tunywe turuhukeho gato ntabwo ngutindana ndabiza umukecuru ntabwo yaba wenyine sibyo ok nta kibazo ok let's go icyo nakwima ni uburozi nabwo butica mbona bawo Vite. Bambo. Iminsi myinshi. Nari ndagukumbuye cyane. Yego na jewe. Kandi wambaye neza. Ok, merci. Mugana wewe yasha. Urashajije vrema. Merci beaucoup. Gute none. Shani sawo. Amashiriye. Nari nkuzaniye amafaranga yo kugura ibikoresho bya business. Ndashaka ko twongeramo ibikoresho ahangaha kugira ngo business yacu ikomeze kwaguka, sibyo? Ikindi nacyo wibuke ko nsigaje umwaka umwe nkarangiza kwiga nkaza nkagufasha gukora business aja tuga merci beaucoup erega niwe ubundi narondera mu buzima bw'iwanje nukuri kose nubwire tuga merci ama rero bon cyambwira umuntu yari yandangiye ahantu hari ama mashini meza kandi ku giciro cyiza ndayagure hama cyo turondera n'abandi bakoze nka babiri kugira ngo business igende neza sibyo
Yego shuri erega nta muntu bitabera nuko bitinda. Yego vremerega tweracho twacumuye kumana natwe tugomba gukira. Yee cyane. None gute ku ishuri. Baracyabitora nka mbere ko mbona uri bize. Shuri kwitse ku ishuri ndabitsinda cyane. Erega nta bivunanye birimo. Okay. Ahubwo shuri reka ngusetse. Usko wa motipe na mubeshe. Wa mugoka ari wiwa. Nara mubeshe. Tekereza ko namubwiye ku mama gwaye kanseri igiye kumwica. Buri munsi nahora ndira ngarira ngarira ngarira. Naramufashe mushira mu kibiriti. Uri kumva? Kandi yinjiyemo neza. Ariko icyo akubwira ko mama ntanamuzi. Bambwiye ko akimara kumbyara yahise apfa. Nuze kubise biguhindura. Wewe urumva uri umubyeyi nyene. Uzi icyo mbona wewe uri umubuyingwa sana. Kayi batse yuza kwiga politiki. Hasha uburongo yisi yose. Uri umunyabwenge cyane. Ndi bakame. Abantu bose barabizwa ndi bakame. Yego kwiye. Anyway, sharire kankureke rero. Yego. Mukanya mfite kati ku ishuri. None ga mwiza wanje kati yoyo nibiki, ibyo nibiki. Ha makati ni nkaho wavuga test cyangwa se ama examen. Ibintu nyibyo ngiye. Ah, okay. Ama examen yo mwajejeje kwiga bagaca babahe. Ni nka test. Ibyo ntabyo narize je ko ndi mu francophone. Shuri bayi rero. Turasubira mukanya naho mukanya, sibyo? Mose mwiza. Ko twese. Yego. Itaka dokudakengura uyu munsi ntago uri buje ku kazi ngufitiye amakuru. Amakuru mfitiye gihamye. Zuramutse ndapira nazo. Ngo bimeze bite se? Ntago kurapira bose. Je vous fais ma cour. D'accord, je ne sais pas dire. Comment dire? On va voir mon propre wawe. Wawe, on dit wawe, on m'a dit, mais c'est mon condamné. Oh, Henin. Même moi, je suis un peu de temps. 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 Je suis un peu plus de temps. Ubwo ari wowe wabona utabyemeye kandi nkweretse n'amafoto. Kingura. Urangurira kana ariko? Urangurira kana? Kingura ndagura. Hari igihe ntagura se? Sawa reka kingura. Faut que je sois fort. Nibyo byo mbonye nibyo. Chérie, habaye iki kuntangira? Cyenda pfutse subirayo, uje gukora iki nga? Impossible. None se ntago nemerewe kuza kureba business yacu. A business? Urafise business nga? Ah, yawe nande. Chérie reka iyo mukino wana reka. Kumba ngaho. Urafise business nga? Reka dupange. Dupange ibiki? Nta mwanya mfise wo gupanga nawe. So kuvenga akoshere ko wahindutse ni wowe kunkorera ibi ngibi koko aka kanya wirengagije ko aya mafaranga ari ayanjye none utangiye kunsuzugura amahera nayiwa none ingenda kubatse
ni hehe wabonye ku inote bandika kwa matsina y'umuntu uravuze amahera we eh Sheri wimbwira kugiye kunkorera ibi bintu koko jewe uri kurantevya ndafise byo nkurangara byinshi subirayo ariko sheri wabaye iki koko Erega naragutahuye naragutahuye jewe. We ubwira ko je nubana n'umumenja nkawe. Wagiufata imitima y'abasore bose mu gisagara uwifata nk'akabumbu ratere. Je rero naragutahuye n'ibyo ushobora kuri jewe. Oya Max. Wimbira kugiye kunkorera ibintu nk'ibi koko. Kandi wibuke ko ibi bintu byose nabikoze mbikorera wowe kubera urukundo gukunda. Non, le faire, il est consoude. Il y a des salariés qui sont en train de se faire. Il y a des gens qui sont en train de se faire. Il y a des gens qui sont en train de se faire. Il y a des gens qui sont en train de se faire. Il y a des gens qui sont en train de se faire. Il y a des gens qui sont en train de se faire. Il y a des gens qui sont en train de se faire. Il y a des gens qui sont en train de se faire. Singe ne kumubona mu maso yiwanje. Uranyumva? Tusohoka. Tusohoka. Wabona. Kandi usarire hiyo. Hello? Yes. Yangezeho. Attends. Ushatse kuvuga ko ibyo azajya avuga byose nzajya byumva? Aha. Amafoto, message. Yego. Oh, that's fine. Hanyuma message za kera zo. Oh, super. Nabyo murabikora? Muskwanda mufite kabisa. Vive la technologie. Vraiment. Merci mon pote. Kanze mukurikirane sasa. Ciao. OK. Je suis là. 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 Je